Guys, ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza mwe tubana kuri YouTube channel Oromani Update. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel wahita uyikora ugakanda no kunzogera kugira ngo amakuru dusohoye ujye buba mu mbere bahita bayabona neza 5 kwa 5. Ikindi kintu cya kabiri, niba utari muri group ya WhatsApp Oromani Update aho uri muracikanwa pe, kuko iyo group inyuramo inzira zose za ama platform abaho, yaba ari investment platform ubona amakuru, yaba ari mining platform ubona amakuru, yaba ari trading platform ubona amakuru. Ibyo byose rero iyo uri muri iyo group ya WhatsApp ubasha kubibona ra support update zose zibonetse uhita uba mu bambere bazibona. Ubwo rero kugira ngo uyibone icyo urakora urareba link muri description y'iyi video ukore sign ujye muri iyo group, ubundi ujye ubasha kubona amakuru neza cyane. Hari abantu bambaza ngo description ngo uvuga ngiri hehe, nabo barahari. Reka mbere ku buryo ki iboneka kuri YouTube kugira ngo tujye tugendana neza cyane, muzi ngo description ni yihe ubundi bwite. Ubusanzwe description iba ari yihe, reka nze nyibereke n'urugero. Nko muri kubona ubu none wenda naringiye gukina video kugira ngo mbibere kuri nko kuri YouTube gucya, kugira ngo urebe muri description ya video uburyo bigenza. No kuvuga ngo hano habari akajambo kamo wa murareba iyi title iyi video murayibona iyi title. Noneho rero aka kajambo kanditseho hano hasi kariho munsi, aka kanditseho ngo Moado, muri kukabona aka kagambo kanditseho ngo Mowa. Aka kajambo igihe cyose uzajya ubona nka video bakakubwira ngo muri description y'iyi video reba iki kintu cyangwa na nimero ya telefone, ukabona bakubwira description ya video yukana kora aka kajambo kanditseho ngo Mowa mureba hano. Iyo ugakanzeho uhita ubona nyine bya bindi wa muntu yakubwiraga. No kuvuga ngo nkanjye murabona ino video dore ngiyi irimo nuza, murayibona ya link ya group ya WhatsApp nababwiraga dore ngiyi ibirimo ibisubururu, dore ngiyi mba nayishyize. Ubwo rero na abantu mujya mumbaza ngo description ngo tuba twayobewe ahari ho ngo ibiki n'ibiki muri comment, nubwo buryo ubona iyo description ya video yawe cyangwa se cya kintu baba bashyize muri description. Rero iyo usoje kubikora ubwo nje kuri update ya Grino, ubwo nagira ngo mbereka aho description ya video iri kugira ngo muze kubona wa group ya WhatsApp. Kuvuga ngo rero nje kuvuga kuri mining ya Grino network, murabona ko hari nayo ndimo. Izi mining mujye mumenya kuzitandukanya, hari Grino hari na Green gutya byanditse gutya. Izi coin ziratandukanye. Ubwo rero ngiye ndi kuvuga kuri Grino. Iyi Grino rero twakoze mining, n'ubu mining iracyakomeje, murabona ko tukiri gukora mining irakomeje, ariko hariho uburyo bwo gutanga wallet address yo kuzabikurizaho cyangwa se yo kubikuza coin zacu. No kuvuga ngo ikintu cya mbere gisabwa birasaba kuza kuba ufite MetaMask yawe ndetse na Trust wallet yawe, nkakuyobora neza step by step kareba ukuntu ibintu bikorwa. Ikindi hari abantu ubwo mbagira ngo update zose nzitangiremo hano muri group muri video, hatagira umuntu uzajya umbwira ngo aba urabaza inbox ngo kungiye ibintu byanze. Application baduhaye version nshyashya, abantu benshi ntabwo iri kujya mu matelefone yabo. Icyo rero ni ikibazo ba nyiri ubwacyo bazi. Ni uvuga ngo guhera kuri version ya 10, I think niba nibuka neza niba atari 11, guhera kuri version ya 10, 11, 12 kuzamura niba nibeshye, izo telefone nizo ziri kwakira iyi application nshyashya yimureba ndimo. Abandi urajya gukora update, wamara gukora update bakakubwira ngo application ntabwo yemerwa kujya muri telefone yawe. Ubwo rero nubwo buryo cyangwa se no kuri Play Store wajyayo nuyibone. Rero nukubera telefone version ya phone, version ya telefone ni iri kubitera. Ubwo rero banyirabyo bagaragaje yuko icyo kibazo kizakemuka mu minsi iri imbere. Ubwo igihe wowe utari kubona mu coin zawe cyangwa se utari kubona Grino uyifite, tegereza. Ubwo ndabwira abantu turi kumwe nyine bafite application, bafite phone nziza ziri gukora neza. Yes, ubwo rero tugiye kubikuza, ngiye kubereka uburyo ki utanga wallet address yo kubikurizaho. Mbere ya byose ndifashisha message yabiri kuri X kugira ngo dukora ibintu bifatika. Nivuga ngo message yabiri kuri X, murabona batanze contract address, murayibona. Iyi contract address ni yo gushyira muri MetaMask cyangwa se Trust wallet, muri kubibona. Kuri network ya Polygon muri kubibona, ndetse simbo ni Grino na Decima ya 18. Ibi byose nta kibazo. Ubwo iyi contract address turayifata, reka nyikopiye nanjye, muri kuyibona tuyikopiye. Ubwo tujye nko muri MetaMask yacu nuko bayobora kantu ku kandi nyine. Ubwo nanatangiye kwigisha nta bindi bintu byinshi. Nuvuga ngo ukimara gufungura MetaMask yawe, ikimara gufunguka neza igaragara, umurikire neza step by step. Hari abantu bamufite telefone nziza zimeze neza, ubwo nibo turi kugendana namwe. Abatabo mudafite Grino nyine, ubwo nizere ko mureba ukuntu ibikorwa. Nawe ubutaha video bazaba batanze update kuri buri muntu wese bikunda, ugahita ujya mu kifungura MetaMask yawe cyangwa se Trust wallet yawe. Make sure yuko hano harimo Polygon network. Murabona ko ngiye harimo Ethereum main network. Ubwo kugira ngo ivemo ndahakanda, muri kubibona. Noneho hari abantu baba batafite izo Polygon hano kuri liste ngo ube wahita uyibona. Nk'ubu murabona ngiye hariho Ethereum na Linear main network gusa. Icyo nkora hano rero ukanda hano kuri add network, muri kwabona
tugiye kubanza twadingamo network nuza chain ya Polygon muri kubibona. Ubwo icyo iriho hano murabona hano haba harimo ama chain, harimo za Arbitrum, BNB na Optimism, Polygon. Dore ngiyi izi rero zose harimo iyo ushaka BNB Smart, harimo chain ushaka, icyo ukora wowe ukanda kuri kano kajambo ngo ni add, aha ubundi ukayikonfirma. Iki gihe biza kujya kugufasha kujya uyibona. N'urugero ngo niba dufashe wenda nka BNB, murayibona hano, tukayikandaho aha kuri add, tukakanda tukaza kwemeza confirm hano hasi, tugakanda kuri switch network. Ubu iki gihe BNB biri hahandi n'ubundi uhita uyibona. Muri kubyumva igihe ukanza hano hejuru, dore aha muri kubibona, ukajya uhakanda, ubona ya BNB yagiye mu mubare w'iziri hano nyine wajya wifashisha. Rero ubu nanone kubera ko dukeneye twebwe Polygon yariyo badusabye, ubwo reka njye kuyireba, turakanda kuri add network. Muri kuhabona tuhakande, nitumara kwakanda Polygon muri kuyireba, dore ngiyi. Ubwo icyo nkora hano rero ni ukuyikandaho nyine kuri add network nkuko no kuri BNB tubigenje, ubundi ngakanda confirm. Murayibona dore ngiyi hano hasi, ego mwandeho, ndetse nanakande kuri switch network. Ubu iki gihe Polygon main network iba yamaze kugera muri MetaMask yanjye, nemerewe kuyifashisha. Noneho murayibona kirimo, kubera ko nakopiye contract address ya Grino. Icyo nkora hano kugira ngo nyishyireho nze kubona wallet address, icyo nkora ndakanda hano kuri import token. Muri kwabona import token, kuri import token niho ukanda. Nuhakanda uraza guhita wimura uve hano kuri search ujye kuri custom token. Muri kubibona niho uza gushyira. Noneho hano rero uraza gushyiramo token address nkuko nari kubibabwira, cyangwa se contract address ya yindi twakopiye hara kuri Grino, uyipestingemo. Ukimara kuyipestingamo, ibindi byose mamya ko utajya wirirwa ubyuzuza. Iyo ufite network nziza byose ubundi bitabizamo. Niba ari nuza Grino hari ya izina bakakwereka decima ya 18, ibyo byizanamo, si ngombwa gwirirwe ubyandikamo. Reka negereze wenda kubera network z'ahantu ndi, niyo mpamvu mubona biri kugorana hano. Next ari kuza, ariko ubundi biraza, ntago wirirwa editinga. Yes, murabona ko hano next yaje nyine kubera network. Abari bukenera contract address mbibutse ko muri groupe WhatsApp irabirimo, ewana muze kuza murayisangamo. Murabona ko Grino bari kuyinyereka neza, Grino network murayibona. Ubwo icyo nkora hano rero ndakanda kuri import kugira ngo ya contract address igaragaremo, nta bindi bintu byinshi. Ni gutyo bigomba kugenda. Ubwo rero iyi contract address abatari bushobore kujya kuri X yabo kujya kuyizanirayo, muze muri groupe WhatsApp, murebe muri description y'video, mujye muri iyo groupe, muraza kubona iyo nuzaba yisanzwemo, bo barabizi, link barazibona, contract address, ibyo n'ibintu n'ibyo ngibyo, n'ama network, ama chain cyangwa se ari ama link y'ama chain, iyo bayatanze barabizi muri group WhatsApp bayasanga. Ubwo tukimara gukanda kuri import, murabona ko yamaze kugeramo neza cyane Grino yacu nkuko twari tumaze gushyiramo contract address. Murayibona dore ngiyi yagezemo, ndetse kuri main network ya Polygon muri kubibona ko yamaze kugeramo. Ubwo igikurikiyeho rero ni ukuza gufata wallet address yo kuzabikurizaho. Ubu gifatwa rero urayituza, dore ukopiye, ukande kuri kano kantu ko gukopiya do akangaka mureba. Muri kwabona akangaka ugakopiye, umare gukopiya wallet address, ugaruke muri application ya Grino nk'ibisanzwe turi kumwe. Numara kuyigeramo uyishyitsemo gutya, urakanda ndetse ngo info. Muri kwabona dore ngaha hano hasi info, aha niho hantu uca ubwo ugiye gutanga wallet address. Iyo hageze ubona hano handitse ngo wallet, muri kwabona handitse wallet. Nuhakanda barakwereka izo ufite wemerewe kuzakureyiminga cyangwa se ziririable withdrawable, izemerewe guhita zibikurwa. Ubwo wowe uraterwa n'izo ufite wenyine zo kubikura. Ubwo icyo ukora rero kugira ngo wallet address uyitange, dore uyishyiramo hado paste wa Grino crypto address only, mahangaha niho uyipestinga. Muri kubibona bakongera bakakwibutsa ko dore ngibi hano aho biri rimemba gukoresha wallet ukuye muri MetaMask cyangwa se muri Trust wallet nkuko bari kubitwereka. Ubwo iyo umaze gukopiya wallet address uraza ukayishyiramo hano nyine ukayipestingamo. Murabona ko yagezemo, ukemeza okay. Murabibona iyo imaze kujyamo, ubona ko wayiteretsemo neza wallet address, ukanda kuri submit. Muri kwabona ugakanda submit. Iyo kanze kuri submit urategereza nyine bakabanza bakakwemerera ko yamaze kuba submitted. Muri kubyumva ukanda ugaza kubona ko bakubwiye ko submitted. Murabona ko request was sent successful. Ubu gutya umuntu abatanze wallet address, icyo nkora ndakanda kuri okay. Muri kubyumva okay. Ubu wallet address murabona ko yamaze kujyamo neza cyane. Muri bibona ko kakantu ka submit kahise kijima, ntabwo kakigaragara ku buryo nakandaho. Murabibona wallet address yamaze kujyamo nkuko muri kubibona hano, dore ngiyi. Ariko naha ngasi nakandaho ngo bikunde.
kubera ko nyine wallet address namaze kwisabumitinga. Mubwo rero uze kuba careful ushyiremo wallet address wamaze kureba niba passphrase zayo za MetaMask cyangwa se za Trust Wallet uzifite neza uzibitse mu rwego rwo kugira ngo utazatanga wallet address kuba wa editinga bikaza kugucanga. Ndabashimira rero, nizere ko ubuntu ibintu mubibona. Contract address muri groupe ya WhatsApp irimo, ndetse no muri groupe groupe ya WhatsApp ndaza kuyibaha, no kuri X yabo iriyo. Ubwo abayikendera muraza kuza kujya kuri X cyangwa se muri All Money Update niba utari no muri groupe ya WhatsApp ukore join, link urayisanga muri description y'iyi video ubashe kujoininga iyo groupe. Ndabashimiye rero, ciao ciao.